Hello, ndabasuhuje cyane. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, kandi n'abatameze neza namwe ndabihanganishije cyane mu bikomere. Ndagarutse ngo twongere tuganire. Mpaye ikaze abantu bageze hano bwa mbere, murakaza neza cyane. Kandi umuntu utarakora subscribe yibuke kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Munsi tugiye kuganira ku kibazo abakunzi banjye bambajije ari benshi, nshatse rero kukigarukaho hano kugira ngo igisubizo ntanga abantu benshi nabo bakibone n'utarakimbajije yari afite amatsiko nawe akibone. Abantu bakunda kumbaza ngo ese ni ukubera iki umuntu atinda kubyara, umuntu ageza ku mezi icyenda agatinda kubyara. Hari n'abajya bambwira bati banza barandoze, dore amezi icyenda yuzuye igihe iki n'iki, none se ndabyara. Hari n'abajya bambwira bati se kwa muganga bampaye itariki yo kubyariraho none yararenze, ese nakora iki? Se ni ikihe kibazo mfite? Ugasanga umuntu arahangayitse. Tugiye rero kubigarukaho turebere hamwe ni ryari umuntu aba agomba kubyara, igihe kingana iki atagomba kurenza, ese iyo atinze kubyara biba byagenze bite? Tuvuga ko yatinze kubyara ryari? Nibyo tugiye kuganiraho. Hanyuma rero mbere yo kukubwira itariki umuntu aba agomba kubyariraho cyangwa igihe umuntu aba agomba kubyariraho ntarengwa, kamanze mubwire gatoya kugira ngo umuntu abyare ikiba gisabwa kugira ngo umuntu abyare. Tuvuge ko umwana yavutse, ni iki gisabwa umubyeyi cyangwa se ni iki gisabwa, ni izihe fagiteri zikontiribiwa mu kubyara? Ubundi iyo umwana ari mu nda aba afite agenda agira impinduka buri cyumweru, twabigarutseho twabivuzeho bihagije. Buri cyumweru rero umwana agenda agira impinduka gutyo gutyo kugeza igihe azavukira. Iyo umwana yari ageze ku cyumweru cya 36 aba afite ibyangombwa byose. Impamvu mvuze icyumweru cya 36 ni uko Abanyarwanda tuzi ko umuntu atwita amezi 9, hanyuma ariko twebwe kwa muganga cyangwa se muri clinique tubara ko umuntu afite inda igejeje igihe cyo kuvuka iyo igeze ku byumweru 37. Urumva amezi 9 barenzeho icyumweru kimwe. Rero iyo umwana ageze ku cyumweru cya 36 ari mu nda aba yujuje ibyangombwa byose, nta kintu na kimwe aba adafite. Hanyuma ariko muri we mu mubiri imbere aba afitemo akantu gatuma tutavuga ko umwana akwiye kuvukira ibyumweru 36, kubera ko umutima we n'ibihaha biba bitarafatana neza. Ni ukuvuga ngo ubundi ibihaha n'umutima biba bifatanye, ariko nk'uko mubizi nyine umwana uri mu nda agenda agira impinduka mu mubiri we, akagenda ibice bimwe na bimwe byirema kugeza igihe bisuzurira. Rero ku cyumweru cya 36 umutima n'ibihaha biba bitarafatana neza. Nayo mpamvu iyo umuntu agiye kubyara afite ibyumweru 36, hari uburyo kwa muganga bamuha imiti iri bwihutishe iyo process yo kugira ngo ibihaha bifatane n'umutima, imitsi y'ibihaha yifunge neza, yifungane n'imitsi y'umutima ku buryo azahumeka n'amaraso akagenda mu buryo buri normali. Hanyuma rero nicyo gituma umwana w'ibyumweru 36 tuvuga ko atarageza igihe cyo kuvuka. Hari abantu bazi ko umuntu atwita amezi 9, ego umuntu atwita amezi 9, ariko ubyariye ku mezi 9 mu kadomo wabyara umwana nyine ufite ako kabazo. Yego, iyo ugiye kunda kwa muganga bashobora kuguha imiti kagakemuka, ariko hari n'igihe bidakunda, cyane cyane ku bantu nyine bakunze kugira impamvu zituma babyara ku cyumweru cya 36. Hanyuma rero ku cyumweru cya 37, kuvuga ngo icyumweru cya 36 kirangira ya mitsi ifunze neza mu bihaha ku buryo noneho ku cyumweru cya 37 nibwo tuvuga ko umwana agejeje igihe cyo kuvuka. Ariko kuba umwana agejeje igihe cyo kuvuka ntabwo bivuze ko ahita avuka uwo munsi. Za fagiteri zituma avuka, iya mbere ni uko nyina cyangwa se umubyeyi aba yiteguye kurekura uwo mwana. Kuba umubyeyi yiteguye kurekura umwana ni ukuvuga ko nyababyeyi iri ready cyangwa se yiteguye nyine gutandukana n'umwana. Ikindi ni uko umwana ubwe aba afite ubushake bwo kuvuka.
kuvuga ngo nawe agomba kuba afite ubushake bwo kuvuka kugira ngo avuke. Icya gatatu ni ukuba umubyeyi afite imisemburo ihagije ku buryo ashobora kugira ibise. Ni ukuvuga ngo kugira ngo nyababyeyi itandukane n'umwana ikoresha ibyo twita contraction ikagenda imurekura gake gake, ibyo bijyana rero n'ibise. Ikindi akandi kamaro k'ibise ni uko bifungura inkondo y'umura. Ubundi inkondo y'umura ni umuryango wa nyababyeyi. Iba rero ifunze neza igihe umuntu ataragera igihe cyo kubyara, hanyuma uko ibise bigenda byiyongera igenda ifunguka kugeza igihe ifungutse burundu umwana akabasha gutambuka. Izo rero ni factors z'ingenzi zituma umubyeyi abyara. Hanyuma rero ikintu gituma umubyeyi aba ready, tuvuga ko ari ready cyangwa se yiteguye gutandukana n'umwana, ni uko nyababyeyi iba yiteguye kugira za contraction ababwiye. Kugira ngo rero izigire, ni uko hari imisemburo ya oxytocin igomba kuba izamutse iri ku rugero rwo hejuru mu mubiri w'umubyeyi. Icyo gihe rero iyo uwo musemburo uzamutse ukagera ku rugero rwo hejuru, ibise biratangira. Ikaba rero nyababyeyi yakora ibyo ngibyo navuze bya contraction cyangwa se kwikanya igenda irekurana n'ingobyi irimo umwana. Iyo rero umusemburo wa oxytocin uri hasi, ntabwo umuntu agira ibise, nta nubwo umubiri we uba uri ready yo gutandukana n'umwana. Kugira ngo rero imisemburo izamuke, ubundi narabibabwiye, imisemburo izamuka gahoro gahoro. Umusemburo ugenda gahoro gahoro uzamuka, kandi bitandukanye ku muntu kubera ko ntabwo abantu imibiri y'abantu imeze kimwe. Iyo rero umusemburo utaragera hejuru uba utarabyara. Nubwo waba ufite ibyumweru 37 ntabwo ubyara. Icyumweru cya 38 gishobora kugera iyo misemburo yawe itarazamuka ngo ugere ku rugero rushyitse ntubyare. 39 birashoboka. Hanyuma rero akantu ko kugira ngo mama ari impungenge, umwana uri mu nda nta kibazo aba afite. Nubwo aba agejeje igihe cyo kuvuka yujuje ibyangombwa byose, nta kibazo na kimwe aba afite, ku buryo utagira impungenge ngo se nk'uko yageze ku byumweru 37 ngo akaba agejeje igihe cyo kuvuka ngo ntazagirira ikibazo mu nda. Oya, kubera ko nyababyeyi n'ingobyi baba bifite ubushobozi bwo gukomeza kumurera no kumurinda ntagire ikibazo na kimwe mu mubiri wawe. Hanyuma iyo ugeze ku cyumweru cya 42 uba wagejeje ibyo twita maximum time. Kuvuga ngo ingobyi iyo umwana aba arimo ntabwo irenza ibyumweru 42 ikiriho. Kuvuga ngo utangira gutakaza ubushobozi bwo gukomeza kurinda wa mwana no kumusigasira. Icyo gihe rero iyo ugeze ku cyumweru cya 42 kubera ko ingobyi ibishaje igejeje igihe cyayo cyo gusaza, icyo gihe cyayo nyine ntarengwa, uba ugomba kubyara byanze bikunze. Ni ukuvuga ngo uba ufite intera rero y'ibyumweru 37 kuva ku cyumweru cya 37 kugera ku cyumweru cya 42, aho ngaho muri iyo ntera uba ushobora kubyara. Hari n'umuntu rero nigeze kubibwira arambwira ati se ko umuntu yaba agejeje ku mezi 10. Ntabwo nyine inda wayibara mu mezi, kuko uyibaze mu mezi nyine ushobora gusanga ugeze mu mezi 10, kandi nabyo nta kintu bitwaye, nyine ni ibintu biri normal bibaho. Iyo rero imisemburo yawe yananiwe kuzamuka kubera impamvu zitandukanye, biterwa n'imirire, biterwa n'imibereho y'umuntu, hari igihe ugira stress igatuma imisemburo yose ijya hasi, hari igihe ugira excitement cyangwa se ibyishimo bikabije nabwo imisemburo yawe igahita ijya hasi, hari igihe uba ufite akantu ko kwigunga cyangwa se guhangayika kagatuma imisemburo ijya hasi, dore biterwa n'impamvu zitandukanye. Hari n'igihe uyu munsi ishobora kuba yazamutse ku buryo wari witeguye, umubiri wari witeguye kubyara, ariko ukagira agastresse gatoya kaguhungabanya, ya misemburo yose igasubira hasi, ni na bya bise wari utangiye kugira bigahagarara. Ibyo twita imigendo biba biri gutegurira ibise, buri imigendo igendana n'uko imisemburo izamuka. Bityo rero iyo umuntu agejeje ku cyumweru cya 37 aba ashobora kubyara isaha ku isaha. Ntabwo wavuga ngo uyu munsi nzabyariraho, ni isaha ku isaha iyo misemburo iri bugerere hejuru iri buzamukire
nibwo byara. Hanyuma ariko ntabwo ugomba nanone kurenza ibyumweru 42. Kubera ko ku cyumweru cya 42 nababwiye ko ingobyi y'umwana iba yatangiye gusaza itagifite ubushobozi bwo kumwitaho. Niyo mpamvu kwa muganga ugeze ku cyumweru cya 41 akenshi bahita batangira kugukurikirana. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ufite ibyumweru 41 agomba gusubira kwa muganga bagatangira kumukurikirana by'umwihariko. Biba byiza iyo bakugumanye ukarama, ibyo twita kwarama mu Kinyarwanda, ukaba uri kwa muganga bakagukurikirana kugeza igihe bashobora no kuguhera imisemburo. Ni ibinini by'imisemburo baguha bikazamura ya misemburo yawe yasaga nk'aho isinziriye cyangwa se itari kuzamuka ku rugero rushyitse. Iyo babiguhaye rero iyo misemburo irazamuka ukaba wabyara. Hanyuma rero ibise ntabwo wavuga ngo njyewe ngo ngira ibise ngo hanyuma ngo ubundi niyo nongera kubyara ngo ntabwo nzagira ibise. Ibise twabivuzeho by'umwihariko byo biterwa n'imimerere y'umuntu ameze uko umeze muri icyo gihe kubera ko bikorwa cyangwa se bizanwa n'imisemburo. Hanyuma rero itariki muganga yaguhaye uzabyariraho, abenshi baba bazi ko ariyo tariki uzabyariraho. Iriya tariki bayita estimated date of delivery, ni ukuvuga ngo ni igihe umuntu ateganya ko ushobora kubyariraho. Ntabwo uriya munsi ari ubyariraho. Yego, hari ababyeyi bamwe na bamwe bake cyane bajya babyarira kuri iriya date, ariko ntabwo ari benshi. Kuvuga ngo iriya tariki muganga yiguha agendeye ku gihe uherukira imihango, akavuga ngo nkurikije igihe uherukira imihango ushobora kubyara iki gihe n'iki. Ababa yabaze ibyumweru 37 by'igihe uzagira mu mihango, nako abayabaze ibyumweru 37 ahereye igihe uherukira imihango. Ariko hakazamo defo, narabibabwiye mbabwira ko haba harimo defo byibuze y'ibyumweru 2, kubera ko umuntu asama ari uko ari mu burumbuke. Ntabwo umuntu asama ari mu mihango, ntabwo usama ku munsi waboneyeho imihango, ntabwo ariyo tariki wavuga ko umuntu asamiraho. Yego, hari abantu basama bakiri mu mihango ariko nabo ni bakeye. Ukuvuga ngo rero kubera ko twabaze ko wasamye ku munsi wagiriyemo mu mihango, bityo harimo defo yo kwibeshya kuri ya minsi uzagerera muri ovulation ukaba aribwo usama. Bityo rero iyo uko kwibeshya cyangwa iyo defo umuntu wese aba abizi ko irimo. Niyo mpamvu yaguhaye itariki arakubwira ngo ushobora kubyara mbere yayo cyangwa wabyara nyuma yayo, kubera ko igihe umuntu yasamiye aba atakizi neza. Wowe uzajye wibarira iby'umweru by'inda, kuko buriya niyo ugiye kwa muganga umubwira ngo itariki wampaye yararenze, muganga wahita yibarira iby'umweru yasanga utarageza ku cyumweru cya 42 agahita agusaba gutegereza. Ntabwo ahita akubwira ko warengeje. Inshuro nyinshi uzabibona ko bahita bakubwira ngo usubirire mu rugo uzagaruka uyu munsi uyu n'umwe, ariko byibuze baba bagusuzumye bakareba niba nta kibazo na kimwe ufite, nta n'ikibazo umwana wawe afite, mwakomeza gutegereza. Nyuma rero iyo baguhaye ibinini byongera ibise, hari igihe babiguha ya misemburo yawe ntikanguke n'ubundi bakakubaga. Niyo mpamvu iyo umuntu agiye kugufasha wararengeje cyangwa se ugiye kurenza, agendera ku buryo abona umubiri wawe uteye n'uburyo abona umubiri wawe ushobora kwakira iyo misemburo, akavuga ati ntabwo ari byiza ko nguha imisemburo ndakubaga, cyangwa se ni byiza ko mbanza kuguha imisemburo kugira ngo turebe ko yagufasha. Numva rero ari ibyo navuga kuri ibintu bijyanye no kurenza igihe cyo kubyara cyangwa se n'igihe cyo kubyara umuntu abyariraho. Ariko utanyuzwe watwandikira muri comment ikibazo cyawe tukazakigarukaho cyangwa se tukagisubiza, cyangwa uhananyandikira kuri WhatsApp namba uramutse ufite ikibazo cy'umwihariko. Nimero yanjye ni 0788 78 95 44. Mukoreshe kuri iki kiganiro kigeye kure, ukore subscribe niba utarayikora, ukore na like kuri iyi video niba wayikunze. Ndabashimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.